kimwe rero mu bintu bijya bituza kumenya potential yacu kumenya amahirwe yacu no kuyabyaza umusaruro no buryo twisuzuma no buryo twivuga umuntu akabwira ati yewe wacu ese ubundi nabona akazi Kigali ne ko nta na mwene wacu ngira ese murumva natera imbere ne ko ni wacu nta muntu wigeze atera imbere icyo niyo kibazo cyambere kubera ko ikijya kitubuza kugera kuri byinshi kijya kitubuza gusohoza byinshi dutangira twigaya dutangira twisuzugura bigatuma tudatinyuka kugira icyo dukora kubera iyo mitekerereze yacu buriya rero ikintu cya mbere ugomba gukora kugira ngo urekure potential yawe ushobore gukora ni ukubanza ukareba inyuma ukavuga ngo ariko uzi ko hari abantu benshi batari bafite na ba anko batari bafite na ba anti kandi bageze kuri byinshi kuko buri igituma ugera kuri byinshi si abakubyaye igituma ugera kuri byinshi si bene wanyu ufite igituma ugera kuri byinshi turaza kukibona ni uburyo utekereza n'ubutekereza amen